Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ati ni iyihe mpamvu ituma uwisilamu impfubyi wigira umwana wapfushije se kurusha uwapfushije nyina? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Uwisilamu kugena amategeko y'ubupfubyi n'impfubyi nuko bwashingiye ku burenganzira n'icyo umuntu abura agatakaza imbaraga mu buzima bwe akanatakaza n'icyizere rimwe na rimwe akanahungabana cyane kurusha ikindi gihe. Uwo nguwo ni nawe witwa impfubyi muri Islam, ariko by'umwihariko iyo izo ngaruka mbi azitewe n'ubwana no kuba akiri mutoya agikeneye byinshi ku babyeyi hanyuma akabatakaza, uwo niwe witwa impfubyi muri Islam. Bityo impfubyi muri Islam ni uwapfushije se cyangwa se uwapfushije se na nyina. Naho uwapfushije nyina, uyu nguyu muri Islam ntabwo aba ari impfubyi ibarirwa ku murongo wa mbere igihe hakenewe impfubyi. Bityo uyu nguyu we aba ari umwana ufite umubyeyi iyo afite se, kabone nubwo ise yaba atamwitaho nk'uko bikwiye, ariko abafite aho abarizwa anafite kivugirwa. Bityo aramutse agize ikibazo, uburyo bwo kugikemura wabworoshye kurusha umwana wapfushije nyina. Impamvu ikomeye nyamukuru ni uko umubyeyi w'umugabo muri Islam niwe usabwa kwita ku rubyaro rwe, nawe wita usabwa kwita ku bana be no kubahahira no kubatunga no kubamenyera ibyo bakeneye kugira ngo babashe gukura. Naho umubyeyi w'umugore kwita kuri aba bana muri Islam ni impuhwe z'ububyeyi, ni no gufasha kuko iyo bibaye na ngombwa aranabihemberwa nk'iyo adakeneye kubikora cyangwa se atabyemera cyangwa se ashyizeho ibwiriza risaba indezo kuri wa mwana agiye kwitaho, byaba ari ukumwonsa cyangwa se kumurera cyangwa kubana nawe n'ibindi byose. Ibyo ngibyo ni kamategeko y'Uwisilamu abigena, ariko ntabwo Uwisilamu bwemera ko umugabo ashobora kugaruka ku mugore ngo amubwire ngo kuko ufite ubushobozi impa indezo y'abana twabyaranye cyangwa se mfasha kwita ku bana twabyaranye nk'itegeko. Aramutse ari ubufasha bw'ubusabe, ibyo byo ntacyo bitwaye nk'uko yabisaba rubanda yemere no kuba yabisaba umugore we, ariko nk'inshingano z'itegeko nyagasani azabaza, ahangaha umugabo niwe uzibazwa, umugore ntago azibazwa kabone n'ubwo yaba afite ubushobozi bwo gukora ibyo ngibyo. Ikindi nuko umubyeyi w'umugore cyangwa se umudamu cyangwa se mama iyo arongowe ahandi aho arongowe batari bwemere abana be, Islam irabyemera ko abana abasiga agasanga umugabo iyo babyemeranyije. Ariko ntago Islam yemera ko umugabo yarongora undi mugore ngo atererane urubyaro yabyaye n'abana be ngo kubera ko asanze undi mugore utari buze kubakira. Kubw'iyo mpamvu n'izindi mpamvu nyinshi cyane, niyo mpamvu ubuyisilamu bubara impfubyi nk'umwana wabuze se ntibumubare nk'umwana wabuze nyina. Hanyuma icyitonderwa ni uko impfubyi muri Islam ari umwana ukiri muto utaragera mu gihe cy'ubukure. Iyo ageze mu gihe cy'ubukure uyu nguyu ava mu mubare w'impfubyi kuko aba amajije kuba umugabo cyangwa se umugore, ikiba gisigaye ni uko yuzuza ibisabwa gusa cyangwa se abona amahirwe yo kugira ngo yinjire muri uwo mubare. Ariko iyo umwana w'umuhungu ageze mu gihe cyo kwirotera n'umwana w'umukobwa ageze mu gihe cyo kujya mu mihango, uyu nguyu nawe avanwa mu mubare w'impfubyi. Wallahu ta'ala a'lam.